ko babaha ingabo cyangwa se ingabo zidafite aho zibogamiye kugira ngo bacunge umujyi ko batifuzaga ko abarwanyi ba FDLR FRDC ndetse na rya huriro rindi Wazalendo n'ingabo z'u Burundi nibo bakirimo ko bakongera gusubira muri uyu mujyi. Ku mugoroba nibwo twabonye amashusho yakwirakwijwe agaragaza abasirikare ba 23 bari kuva mu mujyi wa Uvira, kandi Lawrence Kanyuka ibyo ngibyo nawe arabishimangira avuga ko babikoze. Ni Wiringoma niwe wabivuze murambabarira, umuvugizi wa Armée Révolutionnaire Congolaise, burya bijya bitandukana nabyo mujye mubimenya. Igisirikare cya 23 cyitwa ARC. Bakaba rero Wiringoma yavuze ko ibyo bakuyemo ingabo koko kugira ngo barushaho guha amahirwe ibiganiro by'Idoha. Ninde ugomba gucunga umujyi wa Uvira, urasigara umeze gute? Za mpungenge mu 23 yagaragazaga biraza kumera gute? Hanyuma si igitutu kiragabanyuka bwo ko bavuyemo. Nituvuga igitutu iri jambo ryaza imbere cyangwa kugira ngo bisobanuke neza no kuyo munyamakuru wa France 24 wabibajije Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane bw'u Rwanda Olivier Nduhungirehe, yakimubajije reka tubanze twumve Terezo tuzamukane twajyanye. Comment le Rwanda perçoit le fait que la pression soit accentuée sur le pays de la part de la communauté internationale, y compris des États-Unis, qui, je cite Marco Rubio, a dit prendre des mesures pour garantir que les promesses faites lors de l'accord de Washington au président Trump soient tenues. Atese mwebwe u Rwanda mwabyakiriye gute kukuba igitutu cyakajijwe umurego, cyane cyane ko atari n'amahanga gusa asanzwe ahubwo harimo na Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Marco Rubio uvuga yuko mugomba kubahiriza akantu ku kandi mu byo mwemeranyirije imbere ya Trump, ndetse yemwe akaba anashinja u Rwanda. Les promesses qui ont été faites dans l'accord de Washington, c'est d'abord le respect du cessez-le-feu. Et ce cessez-le-feu doit être respecté par toutes les parties. Je pense que si la RDC respecte le cessez-le-feu et met fin à ces attaques aériennes, y compris par des drones d'attaque, et je pense aussi que l'autre partie devrait respecter ce cessez-le-feu. Donc, amasezerano twagiranye cyangwa se ibyo twasezeranyije abantu mu masezerano y'i Washington, mbere na mbere ni ukubaha agahenge, ati ariko gahenge kagomba kubahwa n'impande zombi. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igomba guhagarika ibitero cyane cyane bikorerwa mu kirere by'indege ndetse na drone kamikaze, ni ukuvuga indege z'abapilote zitagira abapilote, atariko ibyo bikozwe n'urundi ruhande rugomba kubahiriza agahenge. Si toutes les parties respectent les accords qu'elles ont signés, je pense qu'il y aura une voie de poursuite de ce processus de Washington et du processus aussi de Doha par la même occasion. Ati ndatekereza yuko impande zombi nizifata inshingano zikuzuza ibyo zasinyiye bizatanga umujyo mwiza rwose, inzira nziza yo gukomeza gukurikiza ibyasinyiwe Washington. Atariko sinamahirwe ku masezerano ya Washington gusa, ahubwo n'ibyaduha biragendana. Merci beaucoup Olivier Nduhungirehe, ministre rwandais des Affaires étrangères. Merci infiniment d'avoir répondu à Kamushimiye se cya kibazo aragishubije buriya. Ahubwo wahereye inyuma yakisubije, ariko hari icyo yamubajije specifically. Ndabyumva Marco Rubio abashinja waramutse ariko muraho n'amahoro ikibazo kidasubijwe, ariko ikibazo cyasubijwe, ahubwo cyasubijwe ko udashaka cyangwa ko udategereje. Ntabyo ari uko ntegereje naho ibyo ntashaka presiyo, kuko wari wahisemo ahabazwa ku gitutu. Ubwo rero niba habaye igitutu byaba bitangaje kumva ko honorable ambassadeur nyakubahwa minisitiri ufite inshingano z'ububanyi n'amahanga hano iwacu mu Rwanda bamubaza mu kibazo kirimo ijambo presiyo, communauté internationale, Etats-Unis, yajya gusubiza agahera kuri ayo magambo. Ayo niyo magambo uhita ukuramo, ntibinumvikane. Abanyamakuru akenshi na kenshi abangaba mu nshingano zabo batozwa imitego nk'iyo. Aragusaba ko admite ko icyo gitutu cyabayeho, urumva we mu gusubiza ugomba kugaragaza ko mu by'ukuri nta gitutu gihari, ubundi n'ibyo twemeranyijwe. Ahubwo umunyamakuru niwe wenda
utafunze inguni ye nka ba bandi bajyaga bamufatirana avuye muri ntuza muri conseil de sécurité bakavuga bati tubwire mesure de défense bakabimubaza inshuro nk'enye bakamusubiza nka rari madowo bakamusubiza I don't know kuko se ntabyuzi I don't know uri commander in chief urumva I don't know ahubwo we niba ubizi wambwira hanze hari ibisubizo rero bituma amatwi y'abana azibuka hanze aha twumva ikiganiro ko cyatangiye niba ari ibyo. Recevons justement Olivier Ndoungiré, ministre rwandais des Affaires étrangères. Bonsoir monsieur, merci. Merci infiniment de réagir sur notre antenne. Tout d'abord, la MCA M23 annonce avoir entamé son retrait. Est-ce que vous le confirmez? Est-ce que vous avez des informations en ce sens? ati mbere na mbere reka ngushimire cyane ko wabonye umwanya ukagira icyo uvugaho kuri ibi bintu bikanyura kuri shene yacu. uretse gato umutego nimero ya mbere n'ikibazo kigitangira wumva uburyo izi televiziyo ziteguye ese mwaduhamiriza koko ko M23 yaba yavuye yasubiye inyuma aho yari yafashe barajya kuvuga ati twabibahamiriza urumva akonfirimye ko ari peru ndakaba fisi yego reka twumve icyo yamusubije. Merci beaucoup. Nous avons suivi comme tout le monde. aha nushaka kurekera aho ngaho urumva nushaka kurekeraho urakoze cyane twabikurikiranye nk'abandi bose cyangwa se twabyumvise natwe nk'abandi bose nta responsabilité yakiri nta mwihariko dufite kuri M23 pa raporo y'uwowe waba ufite cyangwa undi twabikurikiranye nk'amwe mwese twabyumvise nk'amwe mwese de son retrait de la ville de Vira mais aussi le début du retrait aujourd'hui et nous espérons que ce sera un acte de bonne volonté qui permettra aux deux parties au processus de Doha de retourner à la table de discussion et de négocier les 6 protocoles restants de l'accord cadre du 15 novembre. ati twarabikurikiranye nyine ko M23 igiye kuva muri Uvira niba bikora bizaba ari intambwe nziza bizaba ari ikimenyetso cyo kugaragaza ubushake mu gutera intambwe igana ku mahoro wenda byatuma n'ibiganiro bya Doha bisubukurwa mu mwuka mwiza. Alors, nous avons reçu hier Patrick Muyaya, ministre de la Communication de la République démocratique du Congo. Il accuse le Rwanda, votre pays, d'être, je cite, le père du M23 et que vous êtes en quelque sorte le père du fils, le M23, et que vous êtes derrière l'avancée du M23 à Uvira et que vous n'avez pas respecté l'accord de Washington. Qu'avez-vous à répondre à ces accusations? Ati ejo twakiriye minisitiri wa communication wa RDC akaba n'umuvugizi wa guverinoma ya RDC Patrick Muyaya aravuga yuko mwebwe u Rwanda muri umubyeyi M23 ikaba umwana. Vous êtes le père et M23 c'est votre fils. Ati ese ibyo ngibyo bigendana no kuvuga yuko aho M23 yataka yaba muri Uvira no mu bindi bice ubwo biba ari ibikorwa bya père by'umubyeyi ubwo akaba ari mwebwe atunga gatoki wowe urabivuga hiki? Ma réaction est simple. En RDC, le conflit en RDC, il y a bien sûr le père et le fils, il y a aussi le mauvais esprit. Le père Muyaya we ajya avuga ngo père et fils duhungireho rero avuze ati ibyo ntabwo biba byuzuye ubundi kuko abazi ikimenyetso cy'umusaraba bavuga ngo au nom du père et du fils et du saint esprit urumva noneho muri Congo aravuga ngo muri Congo ho intambara iriyo nibyo koko ifite le père le fils et le mauvais esprit urumva hariyo data na mwana na roho mubi urumva. Père c'est le gouvernement congolais, le fils c'est les génocidaires FDLR et le mauvais esprit c'est l'idéologie du génocide par laquelle les populations entières, Banyamulenge, se font bombarder et sont victimes d'un blocus de la part des soldats burundais sans que cela n'émeuve la communauté internationale. Donc, c'est la question de la violation du cessez-le-feu qui dure, non pas depuis quelques jours, mais... Ati
uwo data na mwana na mwuka mubi ndi kubabwira ati data ni Guverinoma ya guverinoma ya Kinshasa, umwana ni FDLR, naho iyo roho mbi ni ideoloji genocidaire, ni ingengabitekerezo ya jenoside, ari nayo iri gutuma abanyamurenge bari guterwaho ibisasu bya hato na hato, n'iri gutuma abanyamurenge bashyirwa bakabuzwa uburenganzira bwo kujya gushaka amahaho kugira ngo bicishwe inzara. Ibi byose kandi byagizwemo n'uruhare n'ingabo z'u Burundi, bose bagamije basa naho bahurije kuri iyo ideoloji ishingiye ku moko. ubwo ariko barimo no gukinira na kasi nabyaye muri media. Umwe yaratangiye undi arasubiza. oya urumva haba hatangiye umuserebeko hanyuma umuntu agasubizwa rugondi ihene ukabimera da. Mais depuis des mois, depuis la signature de l'accord du 27 juin, où des bombardements avec des drones d'attaque et des avions de chasse n'ont cessé depuis plus de 6 mois. Alors Patrick Mouyaya, vous accusez exactement de la même chose. Ibyo bintu ntabwo ari bishyashya, izo bombardement ibyo bisasu biraswa mu bice birimo abanyamurenge, ntabwo ari ibyavuba kuko byatangiye na nyuma y'isinywa ry'amasezerano y'amahoro yabereye n'ubundi Washington mu kwa gatandatu kuri 27. Ati ibyo bintu ntabwo byigeze bihagarara, kandi n'ubundi icyo gihe twari twaravuze cessez-le-feu, twari twaravuze guhagarika intambara, ariko ibyo bintu harimo drone d'attaque, indege zitwara ndetse na avion de chasse ni za Sukhoi. Ati ibyo byose byakomeje kwibasira abantu kugeza n'akanya nta gishyashya kirimo. Depuis plus de 6 mois. Alors Patrick Mouyaya, vous accusez exactement de la même chose, d'utiliser des drones kamikazes sur le territoire de la République démocratique du Congo. Et votre homologue burundais également, Edouard Bizimana, a dénoncé sur X la mauvaise volonté du M23, le fait que le M23 cherche à gagner du temps et que le Rwanda l'attaquait aussi sur son territoire. Atejo Muyaya, ibyo ngibyo uri kubashinja nibyo neza neza yabashinjaga nk'u Rwanda. Ati kandi si na Muyaya wenyine, kuko n'ingabo z'u Burundi, ntuza w'ububanyi, minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burundi Edouard Bizimana, nawe aravuga yuko ntabwo ari no muri Kongo gusa muri gukorera ko mwanateye ibisasu ku ruhande rw'u Burundi. Ati ibyo bintu byose biragaragara neza yuko hari ikibazo hagati y'izo mpande uko ari eshatu. Ati ibyo urabivugaho iki? Ça c'est faux. C'est plutôt des tirs du Burundi qui ont atteint la ville de Kamanyola au Congo, qui ont fait des réfugiés, qui ont provoqué des mouvements de réfugiés chez nous au Rwanda, à Bugarama. Et donc, il faut quand même comprendre qu'un cessez-le-feu, c'est un accord entre des parties belligérantes pour faire taire les armes afin de discuter des problèmes ou de la question politique qu'il y a entre ces deux parties. Ati ibyo ngibyo byuvuze ntabwo ari byo ahubwo yabiciye ku ruhande, kuko ibisasu n'ibyavaga mu Burundi byibasira igice cya Kamanyola. Ibyo bisasu nibyo byatumye habaho uruvunge rw'impunzi zahise zitangira guhungira iwacu mu Bugarama mu Rwanda. Ati kandi ikindi mugomba kumva yuko cessez-le-feu cyangwa se agahenge ni ikintu gituma abarwana babiri bagomba gucecekesha imbunda zabo, ni ukuvuga ngo bakarekeraho kurasana. Ati kandi ibyo bintu babireba impande zombi. Puis on ne peut pas imaginer un cessez-le-feu avec un cessez-le-feu que seule une partie au conflit doit respecter. Et donc je disais que depuis des mois, ils sont... wavuga ngo agahenge k'imirwano warangiza ugategereza yuko uruhande rumwe mu barwana ari rwo rwubahiriza ako gahenge. Ntabwo ako gahenge kaba gashoboka, kuko urundi narwo iyo rukomeje kurasa rutuma na rwa rundi rwari kwifata rukomeza kwirwanaho. Oui, le M23, c'est un groupe armé congolais qui opère sur le territoire congolais, mais qui a signé un accord de cessez-le-feu à Doha avec le gouvernement congolais. Donc alors... si yaramubajije atari ku bundi mwebwe ubundi mwemeye ibiki muri Washington, ko hano abica agahenge bitwaye mu 23, mwebwe muzamo mutu bundi mu 23 ni bantu ki? Arasubiza ati mu 23 ni umutwe
w'abarwanyi b'abakongomani kandi ukorera muri Kongo. Ni nabo basinye amasezerano y'agahenge muri Idoha. Ni amasezerano y'agahenge Doha, uretse ko n'ubundi twebwe ikitureba mu masezerano y'i Washington, yaba ibyo twasinye mu kwezi kwa gatandatu ndetse n'ejo bundi harimo gukuraho ingamba z'ubwirinzi. Le M23 et le gouvernement congolais ont signé un accord de cessez-le-feu. Les deux parties doivent le respecter. Il n'y a pas seulement une partie qui doit respecter cet accord de cessez-le-feu. Monsieur Ndoungiré, quelles étaient justement vos attentes à Washington? Que contient cet accord concrètement? Sur quoi vous êtes engagé, vous, le Rwanda, j'entends? Arongera arabimusubiriramo ariko kumbwira Washington u Rwanda rwo rwiyemeje gukora iki? C'est un accord historique, comme on l'a dit, qui contient des volets importants, un volet sécuritaire, la neutralisation des génocidaires FDLR et la levée des mesures rwandaises de défense, mais aussi un volet économique avec la signature de l'accord, du cadre d'intégration régionale économique, qui va permettre des investissements conjoints entre le Rwanda et la RDC dans différents domaines comme les infrastructures, les minerais critiques, les parcs nationaux, etc. Donc, c'est un accord historique qui est le plus complet possible et qui va nous permettre d'aller de l'avant. Mais pour cela, il faut bien sûr qu'il y ait de la bonne foi. Mais sur quoi le Rwanda s'est engagé dans cet accord j'entends l'accord de paix. Ati twebwe twasinye vore ebyiri muri ariya masezerano, hari vore sécuritaire ni uruhande rureba n'iby'umutekano ko habaho neutralisation ya FDLR, no kuvuga FDLR igasenywa burundu, hanyuma n'u Rwanda rugakuraho ingamba z'ubwirinzi, hakabaho na vore rero iri economique, uruhande rurebana n'ubukungu, imikoranire mu by'ubukungu. Aravuga ko habariho mechanisme nyine cyangwa se forum igomba RIEF. ariko nawe ugerageza utubwire ikinyarwanda. Vore economique kandi RIEF, kandi ndi kubikubwira nihuse nkakubwira ko vore economique ni uruhande rw'amasezerano agendana n'ubukungu. Urumva? Rero urwo ruhande nirwo rwagenaga yuko hagomba kuzabamo imikoranire mu mishinga y'ibikorwa remezo, imikoranire mu bugenzuzi bw'amaparke national cyangwa se ibyanya ibyanya bikomye, urumva, cyangwa se pariki z'ibihugu, hanyuma hakazamo n'amabuye y'agaciro n'ibindi bashobora kuzabona bakoranamo. Ati ni byinshi, ati rero kandi ibyo ngibyo rwose nibigenda neza, aya masezerano niyo ya mbere twasinye arimo ibikubiyemo byose birahagije ngo tubane neza pe, ariko ibyo byose birasaba ko bigendana no gushaka kuzima, gushaka kwiza ku mpande zombi. Non pas le volet économique, mais l'accord de paix. Sur quoi vous, le Rwanda, vous êtes engagé? Ati oya wimbwira byinshi ngo ujye muri ibintu by'ubukungu n'ibiki byose. Ati ndashaka ko wibanda ku mutekano. Mwebwe mu by'umutekano mwiyemeje gukora iki? C'est exactement ce que j'ai dit. Donc il y a le volet sécuritaire qui exige donc la neutralisation des génocidaires FDLR et la levée des mesures rwandaises de défense. C'est dans le cadre du concept des opérations, le CONOPS, qui a été signé le 27 juin dans le cadre de l'accord de paix. Donc, ce sont ces deux obligations qui sont même d'ailleurs discutées par un mécanisme qui a été mis en place par l'accord de Washington, un mécanisme de coordination, un mécanisme conjoint de coordination sécuritaire. Alors, Atariko nabigusubije ibyo nibyo maze ko gusubiza rwose. Mu bigendanye n'umutekano twemeje yuko hagomba kubaho isenwa rya FDLR ndetse n'ikurwaho ry'ingamba z'ubwirinzi z'u Rwanda. Ati ibyo bintu rwose n'aka kanya biracyanaganirwaho kuko Amerika yashyizeho amatsinda akomeza kuganira kuri iki kibazo, ahuriweho mu buryo bwo gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ibyo twasinyiye muri CONOPS kuri 27 z'ukwezi kwa gatandatu. Ati kandi ibyo ngibyo rwose biracyari kurebwaho ngo byubahirizwe. Twagarukiraho rwose twagarukiraho ubirebye. Si wowe ududaduda umuntu ngo asubiremo dictionnaire yose yamize imyaka yose y'ubuzima bwe. Ikiganiro cyagenze urumva rero oyarata ikibazo cya Jonathan ndacyumva. Iyo nayo ni presiyo. Wa mugani kuri kukiraho presiyo. oya nta presiyo. Iyo nayo ni presiyo. None se umwe aravuga ikiganiro kiri mu Gifaransa,
Najya kugisubiza nivore neza. ekonomike Yajya gu- nawe waza uti nivore ekonomike ubu koko urumva tuza kuba twahinduye mu rurimi mbagira ngo kubera ko wowe umpasa muremure ukampa ipaje yose ngo nyisemure ubwo rero umutwe wanjye ugarura bimwe na bimwe akantu ku kandi kugira ngo ngasobanure akantu ku kandi. nayo ni approche nziza. Iki kiganiro kikaba cyabaye nubwo numva nta precision y'uko M23 yari yavuye muri Uvira, ariko ibyo turi kubona byo mu itangazamakuru nuko M23 yavuye muri Uvira. Yavuyeyo se ibyo yasabaga byakozwe? yavuye mu mujyi wa Uvira. Yego. Jado aho yaba yavuye hose hari ibyo yasabaga, hari ibyo yasabaga mbere y'uko ihava. Iyo ni step ya kabiri. Yabibonye ntiyabibonye. Nibyo tugomba kwibazaho, ariko mu byo nasomye nk'uko uri kubona ibimenyetso by'uko yaba yakoze muvoma Dorotre gusubira inyuma, nta bindi bimenyetso bigaragaza yuko nk'ingabo ziri netre. Nabyo uwo munyamakuru yabibajijeho Nduhungirehe, aravuga ati se mubyakira mute hariho ingabo ziri netre? Nduhungirehe arasubiza ati ibintu byose byazana amahoro twebwe twabyangira iki niba ari byo byazana amahoro. Icyo rero ndi kuvuga nk'izo ngabo begizijaga, hari ibimenyetso mwebwe mwabonyera? Ngewe aho nabonye hose nta kimenyetso kiri muri uwo mucyo cy'uko bahavuye. oya by'uko ahubwo ibyo basabaga birimo izindi ngabo zigomba kuza kwemeza cyangwa se gutanga icyizere cy'uko umutekano w'abaturage bagiye kuhasiga uzaba urinzwe neza. Ntabyo nabonye ngewe. Hanyuma Eduard Bizimana we havuga ati ibyo no kudutera agafu mu maso, ntabwo bavayo, ubona bavayo uretse kujijisha gusa. Nabyo muze kumbwira impamvu. Kandi bavuyeyo ntabwo babonye amashusho. Yabivugaga mbere. Didier do iyo tweet. Aho ngaho mu Burundi se siho nabonye ejo bari kuvuga bati bari abantu bari kwigaragambya. N'ubundi niyo M23 yakuyemo uniforme yambara civile irigaragambya eti turashaka ko M23 kuva. Ati rero nuvuga ngo bavuyeyo n'ubundi abaturage basigaye aho ngaho baraza kubitabaye mu M23. Baravuga ati ubwo mwasigaye mwambaye civile ariko ntaho mwagiye. hariya ariko hari ikintu cy'ingenzi reka tubanzirize hariya. Hari ikintu cy'ingenzi Nduhungirehe yagarutseho muri icyo kiganiro. Bamubaza bati ariko ubundi ugushyiraho igitutu niba ari Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri kuvugana na Rubio muri en contact? Ati cyane. None se abarundi babashinja ko mwenda kurwana bo muri en contact? Ati kuba en contact gusa se? Ati muri weekend ntitwari twicaranye twaganiriye. Weekend iyishize baganiriye he? Ariko uzi ko nabibonye bari kuvuga ko niba ari bande bo mu biturika bahuye. byarabaye ikibazo sibyo. Byaratunaniye gusoma politike ngo tuyisome entre les lignes. Wa mugani w'abarundi Jonathan, abantu barazinanye. Abantu barazinanye. Umuntu kuwa mbere atangaje ko avuye mu mujyi wa Uvira, kuwa gatatu avuyemo. Ikibazo kitari buze gusubizwa icya mbere, kuvuye mu mujyi wa Uvira ugiye he? Ugiye aho wahoze mbere yo gutangiza urugamba rwa Uvira cyangwa uri hafi aho? Ibyo hari utabona umwanya wo kubitekereza kubera ko celebration nibavuye mu mujyi. Dode kuvuyemo hagiyemo nde, harasubiramo nde? Amakuru ngifite kugeza muri iki gitondo urumva nuko nyuma yaho irimo kuhava ijoro ryose yaraye hava guhera nimugoroba kugeza isaha. Na Bertrand Bisimwa urabona ko yatangaje ko bigera kuri uyu wa kane
urumva basoje gahunda yo kuwuvamo. ninde ugiyeyo? muvuma zo kuvamo zirimo, abantu barimo kuvamo ku murongo, urumva muremure, ahantu harimo habera urugamba, ntawe ubarashe, ntawe ugize ibiki, ni ibyo barimo kwiviramo. nta wundi murongo turimo tubona sofa wabinjira. yego kumubwo abantu bumvikanye bati mureke tubanze tuvemo hanyuma ibindi bikurikira inyuma. bigasa nkaho haba ababyumva, ibyo ntabyo uza kubona. ariko muri aya magambo ya Bisimwa harumvikanamo ko n'ibyo turi kuvuga ngo byakurikiraho nabyo ntabyo bashaka. baravuga ati mwe mudusabye kuhava, reba iriya nteruro ya nyuma, demandons à la médiation et à autres partenaires de veiller à ce que Uvira soit protégé de la violence, de représailles, surtout de la remilitarisation. ati mu zindi muvumo turi bubone, ikibi cyane twabona ni uko twakongera kubona ingabo izo arizo zose zitari twe zijaha. mu kanya rero Jonathan nabonye yambwiye ko suyo turamushinga iki mu gikoni, ko numva mwimye n'ijambo. warimwimye pe, ntacyo namwimye, warimwimye, reba aho ngaho. ndahareba rwose n'ibizima. ni uwo kuzajya ajya kutuzanira ni muri dusangire ijambo, no kuzana furayi mama. uwiheje azaduhereza arajya kuzana furayi mama. none se urabona twamugira kundi gute? iyo yatuzanira ikarita ya Uvira arayizana mu kanya, urumva. ariko harimo byinshi byo kureba cyane. ariko ku wa gatanu hari habaye inama i Bujumbura ngo ibera muri ambasade y'Ababiligi. bivuga iki? irimo nde nande? irimo Ababiligi, irimo n'Abarundi. bivuga iki? ubwo se nabo gusa bari bahari? uraza kubitubwira ubwo mu gikoni mu kanya. irimo n'abantu bari baturutse Kinshasa. uyu muntu mu gikoni ni muzima, namwumvise cyane. ahubwo atangiye kubitubwira n'ibyabereye mu Afite ibirungo. cyane cyane rwose cyane. reka dufate akaruhuko gatoya rero twumva umunota w'ubwenge. ubwo mu kanya turahurira mu gikoni, turaba turi kureba nyine ku bwiru hamwe na gato, turebe uko ibintu bimeze, tureba naho ingabo kuvamo n'imirongo